Amahoro y'Imana abane namwe. Ni Theo wongeye kubasuhuza. Uyu munsi ndifuza kubasangiza agatabo nanditse kitwa Ubumuntu. Karacyari mu Cyongereza, ariko ndi kugashyira mu Kinyarwanda. Muraza kukabona hano hasi. Nk'uko mubona kano gatabo, hano hasi handitseho amagambo. Amagambo aravuga ngo inkomoko ya muntu n'imico ya muntu. Uko umutima w'umuntu wabaye mubi ukamera nk'uw'inyamaswa. Noneho n'uko umutima wa muntu wasanwa. Muri aka gatabo dusangamo ingingo z'ingenzi zikurikira. Ingingo ya mbere, umuntu n'inkomoko ye. Ubumuntu nk'imico ya muntu, igisobanuro cy'umuntu mu ndimi zose zo ku isi, n'izina muntu aho ryaturutse. Igice cya kabiri ni imico ya muntu yaje guhinduka ite. Ni gute twatakaje ubumuntu? Kubura ubumuntu niyo soko y'ububabare dufite muri iyi si. Ni nabyo biri gusenya isi yacu. Biri gusenya ibihugu, ibihugu bikarwana kubera gutakaza ubumuntu. Ni nacyo gituma abantu baba babi, bagatangira kurwana no gukorerana ibibi. Ibibi rero biri muri iyi si ni ingaruka zo kubura ubumuntu. Igice cya gatatu, ni gute twakongera kugira ubumuntu? Ni gute umutima wa muntu wakongera ugasanwa? Aha ngaha ndagendera ku ijambo rimwe, ni uko umuntu wubatse inzu ariwe ushobora kuyisana. Umwubatsi niwe usana inzu. Nta nzu ishobora kwisana. Ni ukuvuga ngo uyu mubiri wacu tureba ni nk'inzu. Uwayubatse niwe ushobora kuyisana wenyine. Twebwe nta kintu twashobora. Ushobora kwigira umuntu mwiza, ariko utagizwe mwiza n'uwakuremye ntabwo waba mwiza. Ugarukira ku nshuti zawe gusa, abandi ukabanga. Noneho igice cya kane ni ugutsimbarara kwa muntu. Gutsimbarara kwa muntu, umuntu yaratsimbaraye yanga kumvira Imana, kandi Imana ishaka kudusana. Noneho rero niturangiza ibi tuzahita twanzura. Ubu butumwa ndifuza kububasangiza mu bice bine. Ibice bine ni ukuvuga videwo enye. Videwo ya mbere nzabereka inkomoko ya muntu. Videwo ya kabiri, ukuntu umutima wa muntu wabaye mubi. Videwo ya gatatu ni ukuntu umutima wa muntu wasanwa. Videwo ya kane nzabasobanurira gutsimbarara kwa muntu n'ukuntu umuntu azacirwa urubanza. Nuko rero iyandikishe, subscribe, noneho unakande kuri like, unasangize ubu butumwa inshuti zawe zose. Murakoze cyane.